Kristo akuzwe abavandimwe, duhamagariwe kwinjira muri iki gisibo. Nifuriza buri wese ko uzaba umwanya wo guhinduka, kwisubiraho, kurushaho gutera intambwe agana mu byiza, arushaho kumenya Imana, arushaho kubana neza n'abavandimwe, nawe kandi arushaho kwimenya, akamenya ko igihe turi muri iki si tuba turi mu gihe cy'impuhwe z'Imana, ariko kuri izo mpuhwe z'Imana igihe kigiye zikarangira. Igisibo kikaba ari umwanya wo kugira ngo mu buzima bwacu, mu mutima wacu, turusheho kugenda tugana ku munsi mukuru w'izuka, bitagarukira kuri uwo munsi wonyine, ahubwo bituma ubuzima bwacu buhita buhinduka, tukaba nka Sawuli amaze guhura na Yezu Kristo, agahinduka atongera gusubira inyuma, akagenda agana imbere, agana mu ngoma y'iteka. Mu ntangiriro z'igisibo rero, turabizi ko umuhango dukorerwaho ni umuhango wo kudusiga ivu, twibutsa nyine ku ivu, twibutsa ko twibutsa urupfu, twibutsa ubushangu, twibutsa intege nke, katwibutsa gutabariza Imana no gutabaza Imana, kubera ko twavuye mu gitaka, ariko ntitugomba kongera kuba igitaka. Tugomba kugenda tugaragaza ubumana buturimo. Niyo mpamvu ijambo rikomeye riri kuvuga ngo hinduka maze wakire inkuru nziza. Amagambo ya mbere twumva iyo dutangira igisibo buri mwaka mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli, Paul mutagatifu yandikira Abanyakorinto, n'ivanjiri ya Matayo umutwe wa gatandatu, hari amagambo abiri akomeye cyane. Umuhanuzi Yoweli aratubwira ngo nimugarukire Imana n'umutima wanyu wose. Nimungarukire n'umutima wanyu wose. Kugarukira Imana n'umutima wacu wose. Paul mutagatifu akongeramo ati mureke Imana ibigarurire, utigeze arangwaho n'icyaha, Imana amugize impongano y'ibyaha, kugira ngo muri we duhinduke abatunganya Imana. Nimureke Imana ibigarurire. Vanga amagambo akomeye cyane utangira igisibo, ntutubwira ngo nimugarukire Imana n'umutima wanyu wose. Kubera iki rero? Kubera ko akenshi ubuzima bwacu, umutima wacu, ukubaho kwacu, hari ubwo tuba turangajwe n'ibigirwamana bikatubuza kubona Imana no kuyigarukira. Umuryango wa Isirayeli washoboraga no kurangazwa n'imihango y'idini. Imihango y'idini ikabarangaza, aho kugira ngo bagarukire Imana, bakagarukira imihango. Twakoze imihango neza, twatuye ibitambo neza, twageze gutya na gutya, ubwo ngubwo Imana yishimye, amen, aleluya. Oya, Nyagasani atubwiye ngo nimugarukire Imana n'umutima wanyu wose, ni ukutubwira ngo amarangamutima, ibyifuzo, imigambi yacu niyerekere ku Mana. Kugarukira Imana n'umutima wacu wose, hariho amagambo ariko uyu muhanuzi Yoweli yongeraho, nayo ni amagambo akomeye. Mwigomwe mu byo kurya, murire kandi muganye, mushishimure imitima yanyu, aho gushishimura ibyo mwambaye, maze mugarukire Uhoraho Imana yanyu. Mvuga ngo biratwumvisha rero nyine ko kugarukira Imana n'umutima wacu ngo bigiye kudusaba kubanza kwigomwa, bikadusaba kugomwa ibiribwa, tugashimira imyambaro yacu, noneho tukarushaho kugira umwanya wo gusenga no gusiba. Niho kutubwira ngo iyo umuntu ashaka kugarukira Imana, hari ibintu agomba guhindukaho. Kwigomwa rero ntabwo byanze bikunze ubikora useka cyangwa ubikora wishimye. Hari ubwo bisaba nyine kushishimura umutima kugira ngo ushobore kwikuraho ibintu bimwe na bimwe by'ibikorwa bya kamere bikubuza kurushaho nyine kwegera Imana. Mwigomwe, mwihane, musibe kugira ngo murusheho kwegera Imana. Tugarukaho mu kanya nitugera ku cyo ivanjiri itubwiye. Paul mutagatifu yari ati
turabingize rwose. Nimureke Imana ibigarurire. Ni ukuvuga ngo abantu hari ukuntu twananiranye, n'uwo bwose Yesu yadupfiriye akazukira kudukiza, ariko abantu benshi twihagazeho, dukomeye ku bintu, dukomeye kuri kamere yacu, noneho bigatuma Paul mutaba ati ndabinginze muri Yesu Kristo, nimwemere noneho Imana ibigamije. Uko rero kugarukira Imana n'imitima yacu yose, tugarukira Imana ku buryo n'amarangamutima n'ubwenge n'imibereho byose bigana ku Mana, ngo hari inzira eshatu zo kubigeraho. Inzira eshatu zihuye n'imigenzo itatu yari isanzwe ikomeye cyane mu iyobokamana rya Kiyahudi. Izo ngingo eshatu nizo Nyagasani atubwira muri iyi vanjiri, mushobora gusoma hamwe n'andi masomo yose aho ngaho munsi y'iyi videwo ndi kubagezaho. Izo ngingo eshatu ni izi: gusiba, gusenga, gufasha. Gusiba, gusenga no gufasha. Izo ni uko eshatu mu muco wa Kiyahudi zari zikomeye cyane. Yesu yaratubwira uburyo bushya bwo kubibamo. Ntitubibemo byo kurangiza umugenzo. Ntitubibemo byo kuvuga ngo ngiye gusenga cyane nibwo Imana izanyumva. Nivuga amasengesho aya n'aya Imana izanyumva, kuko ntiyanyumvaga kubera ko ntavuga amasengesho aya n'aya. Ngiye gusiba kurya, noneho wenda nicwe n'inzara, kugira ngo Imana yumve agahinda mfite, noneho ize kuntabara. Ngiye gufasha abandi mbitangire, noneho kugira ngo bose banyogeze, banyemere, babone ko ndi igitangaza. Paul mutatu atubwira ngo naho watanga ibyo utunze byose, wenda nawe bakugutwika n'umubiri wawe wose udafite urukundo, ntacyo wabimaze. Ni buryo kiro tugomba gusiba, gusenga no gufasha abandi. Mu muco w'Abayahudi gusiba kwari uburyo bwo kuvuga ngo tugiye kureka ibiribwa, tugiye kwitera ivu, tugiye guca bugufi cyane, none Imana irebe uko twitwaye, noneho ihindure ibyo yagomba kuduhanisha, yisubireho, noneho idukize. Muzarebe mu ivanjiri, Yezu ntavuga kenshi cyane ibyo gusiba. Si ukubera ko atasibaga, yabikoze iminsi 40, kandi nk'Umuyahudi nawe yakurikizaga gahunda yo gusiba y'Abayahudi. Ariko impamvu atabivuzeho cyane, murabizi abivuga ahantu habiri gusa. Abivuga aha ngaha nyine muri iyi vanjiri, nabwo atubwira uburyo wo gusiba, akongera akabivuga hamwe abwira arwana ku bigishwa be bari bari kushinja ngo barya, ngo ntibasiba, ngo kandi ko abantu batista basiba n'abafarisayo bagasiba ngo bo ntibasiba. Yezu abarwana havuga ati ya igihe cyo gusiba si ikindi. Yezu rero ntabitindaho cyane, kubera ko ari kubona ko uburyo babikora bijyana n'uburyo abantu batumva Imana. Imana nk'umubyeyi ntabwo iduhera ko twirije inzara, ntabwo iduhera ko twamavi yajeho amakore nk'ay'ihene, ntabwo iduhera ko wenda twatanze byose ariko wenda umutima ntawo twatanze. Iduhera ko turi abana bayo. Iyo umaze kumva ko uri umwana w'Imana, nawe witwara nk'umwana w'Imana, noneho ibyo ukora byose ukabikoreshwa n'urukundo aho kubikoreshwa no kuvuga ngo reka nshimishe Imana, nyigushe neza kugira ngo ndebe ko yankorera ibi cyangwa biriya. Ibyo wabikorera abami bo muri iyi si, babikorera abagenga b'isi, ariko ku Mana ntibishoboka. Umwana icyakora iyo yakoze amakosa ashobora kuvuga ati nahemutse, reka ndebe ukuntu nibura nyaburengera imbere y'ababyeyi naciye bugufi. Muri uwo murongo rero kwa gusiba Yezu atubwira ati igihe musiba ntimugondeke amajosi nk'urufunzo, igihe musiba ntimuzirirwe murira ngo nyabone dore nasibye nimuze murebe. Akatubwira ati igihe musiba ahubwo uzisige amavuta rwose
uke umere neza, ujye mu nzira unezerewe, kubera ko ikiri gutuma usiba si ukugira ngo ushimishe Imana Data, ahubwo ni ukuri muri gahunda yo kurushaho kwegera Imana, yo kurushaho kwegera umukwe wenda wagenderaga kure. Yesu yabwiye abigishwa be, abibwira n'abafarisayo n'abanditsi, ati uri kumwe n'umukwe ntashobora gusiba, uri mu birori ntasiba, uri uwo munsi mukuru ntasiba. Ati abasiba ni bande? Ni bamwe bari mu gahinda, bari mu cyunamo, cyangwa se bumva ko bari kure y'umukwe. Ati igihe rero kizagera ubwo abigishwa nabo bazasiba, kuko nzaba nabakuwemo, ariko mu gihe ndi kumwe nabo ntibagomba gusiba. Ni amagambo akomeye kandi ni amagambo atureba, kuko akenshi hari ugufata byo gusiba ko ushobora rwose no kurwara mu nda, ukarwara umutwe, ikintu bitazi, ukarwara igicuri, uri kubabaza umubiri ariko utazi n'impamvu. Niba uri kubikora kugira ngo wumve ko hari gahunda yo kugira ngo abandi babikoze karangiye nibabaze, ariko utagamije kugira ngo urusheho kwegera Imana, rya siba ryawe ntacyo rimaze. Icyo tugomba gusiba ni ikintu cyose kitujyana kure y'Imana. Wa mutima mubi, rwa rwango, bwa bwibone, bwa bwirasi, bwa bunebwe bwo gusenga, bwa butindi bukurimo butuma ureba abantu ukabacira urubanza utanabazi, bya bindi bikurangaza bikagutesha igihe, amasaha utaba uri kubyuma ugira ute, bya bindi byose bituma ujya mu businzi ukamarirayo umutungo wose, ibyo ngibyo mvuga uti icyo ngiye gusiba ni ikintu gituma njya kure y'Imana, kikanabuza no kubana neza n'abandi, icyo ahubwo ntigikomotse ku Mana, ngomba kugisiba. Niyo mpamvu Yesu atubwira ati igihe musiba fata gahunda, kandi nufata icyemezo uzarebe uko ubyinjiramo wishimye, uvuga uti icyemezo mfashe ni ukugira ngo ndasubire inyuma. Iyo umuntu yari umusizi akavuga ati guhera uyu munsi Mana yanjye inzoga nyivuyeho, agatangira afite icyo cyemezo, ashimishwa no kumva hari intenge yatsinze akaba azamutse, agatwara urugendo rero rugana mu nzira rwose yo kumukiza. Nk'uko rero gusiba kugira ngo turusheho kwegera Imana, kugira ngo turusheho kubana n'abandi. Ugusiba kandi mu muco w'Abayahudi ni nacyo n'umuhanuzi zatubwira mu isomo tuzazirikana muri ino minsi, ni ukutubwira ngo niba usibye siba kugira ngo ufashe, ya ngingo ya kabiri, siba kugira ngo ufashe. Ariko niba kandi ugiye no gufasha, nyabune yeza ati bikwiriye kuvuza uturumbe tuvuze ingoma ugira ute, baguha ibyicaro bikomeye kubera ko wafashije. Yezu yabibonye kenshi bigibi, ni ibintu yabonaga kenshi mu ntambiro zo muri Isirayeli, haba i Yeruzalemu, haba no mu nsengero zo mu midugudu, yarayibonaga cyane kubera ko uwabaga yatanze byinshi bamukuraga mu bandi bakamuzana ati ngwino wicare hano, kubera ko ibintu wakoze bigombe bimenyekane. Yatanze byinshi none agomba kuza akajya ahagaragara kubera ko ibyo yakoze ari ibintu biremereye. Mwibuka mu gitabo cya ibaruwa ya Yakobo Mutagatifu aravuga ati iyo umuntu wambaye izahabu agatanga byinshi yinjiye mu nsengero zanyu, ntumuha icyicaro gikomeye akicara hariya abantu bose bareba, haza umukene ati wowe wicara hano hasi wowe ntacyo uzanye. Ati ibyo ntabwo ari byo, ni ukuvangura abana b'Imana. Hari rero no muri uyu munsi ndimo mbivuga, hari amadini abigenza atyo, umuntu akajya ahabwa ibyicaro n'intebe mu rusengero bitewe n'icyatuma atanga n'amaturo atanga, yanagira ibyicaro. Yesu aratubwira ngo abo ngabo bose bameze batyo baba barangije kubona ngo igihembo cyabo. Igihembo cyabo ni ikintu, ni ukogezwa n'abantu, ni uguhimbazwa n'abantu, ni ukuririmbwa n'abantu, nawe ukazamuka wumva nyine kuri kugenda uba muremure kurushaho. Ariko mu by'ukuri Yesu aravuga ati mwe mumaranire guhabwa igihembo kindi kitari icyo ngicyo, kubona so uri mu ijuru. Nimungarukire n'umutima wanyu wose.
ngo nimuhange amaso ku ruhanga rw'Imana, aho kwireba nimuhange amaso ku ruhanga rw'Imana. Noneho umuntu ubikora atagamije kwigaragaza, we abona igihembo cyihe, agenda asa n'Imana, agenda asa nk'uwarenga mu ijuru ry'Imana. Ibyo rero ni ikintu gikomeye cyane, ko niba ufite icyo ugomba gutanga, ukuboko kw'iburyo ukomeye kw'ibumoso kwatanze, nuvuga ngo nubikore, ariko utagamije kugira ngo abo bantu bagusingize bakwambaze. Nibyo koko muri iyi si wafashije umuntu bihora kubwira ngo wakoze, cyangwa kuva rero ko oya, fasha ugamije ubutabera bw'Imana. Nibyo bitandukaniye nyuma ngo baba bamaze kubona igihembo cyabo. Mutagatifu Yohani Kirizosomo niwe utubwira ngo iyo ufite byinshi ukagira umuntu ufasha, ntukavuge ko wamufashije, kuko uri gutanga n'ubundi wenda ku byo wasahuye abandi kugira ngo ugire byinshi wenyine. Kora ku buryo urenge gufasha, ukore ku buryo abantu bose barebye. Ati ubwo nibwo uzaba uhindutse nka so wo mu ijuru. Nibyo koko, mu gahunda y'Imana uko twese dukizwa, twese tugakira tukabona umukiro. Noneho niba abantu ufasha kugira ngo urusheho kumya gusumbanya abantu, ntacyo bimaze. Fasha kugira ngo ubukene bugende bucika mu bantu. Kandi niba wafashije, nk'uko umwanditsi wo mu kinyejana cya kabiri Pasiteri Delimas abitubwira, niba wafashije ntukabyongere gutanga ku by'umusazi, ku bya mirenge, ahubwo rwagomba kurya wasibye bifashisha abandi. Gufashisha abandi ibyo ufite wagomba guha abandi, ibyo waguha ngo, kuko hari abandi bavuga ngo basibye bakarushaho kubirunda kugira ngo nijoro baze kuvutura, cyangwa se bazavutse barangije igisibo cyabo. Oya, wafashije ibyo wasibye bifashisha abakene, nguko gufasha Imana yifuza. Kandi abo bakene nabo ugamije kugira ngo bave mu bukene, nabo batangire gufasha abandi bakene, iyo turushaho kuba beza muri iyi si. Yaba rero gusiba, yaba gufasha, gahunda ni ukurushaho kutwegereza Imana. Niyo mpamvu rero inkingi ya gatatu, cyangwa se inkingi ya gatatu y'iyobokamana ry'Abayahudi, ari ingenzi cyane, yitwa gusenga. Yezu nawe muri iyi vanjiri abitindaho, ntimugomba gusenga muti. Niba usenga, ntibikora nk'uko ba bandi birirwa biyambaza bavuga, bakajya mu muhanda ngo nasenze ngo muze murebe rwose umukiro nawubonye. Oya, Yezu arakubwira ngo hera mu cyumba cyawe, ujye mu ituze ririmo, usenge Imana iri mu ituze ikumva. Noneho numara guhura n'Imana mu ituze ry'umutima wawe, urashobora kuvamo ujye mu isengesho rusange, usangire isengesho n'abandi, ariko ubashyire bya bindi biri mu mutima byo ko wahuye n'Imana. Ntabwo ujye mu isengesho rusange kugira ngo ugaragare, kugira ngo wibaze, kugira ngo. Mu muco wa Kiyahudi hari hasanzwe hariho amoko abiri y'amasengesho. Hari amasengesho y'amategeko ugomba nyine gukora kubera ko bitegetswe, cyangwa ugomba gukora kubera ko isaha igeze, ariko hakaba n'amasengesho y'ubutayu ujyamo wenyine. Yezu yabihaye indi sura ikomeye. Yajyaga mu ngoro y'Imana hamwe n'abandi, akajya mu rusengero hamwe n'abandi, ariko akagira umwanya mwinshi wo kujya ahantu wenyine yiherereye mu butayu, kugira ngo ahure n'Imana se baganire. Ngaho rero hatubwira ngo ujya mu mutima wawe, iyinjiremo. Gusenga ntibihinduke kwishimisha kubera ko nabize ibyuya, kubera ko nishimye, kubera ko nasenganye n'abandi, kubera ko biri kuvuga ngo umutima wanjye ahwegereye Imana. Gusenga kandi kuri ubwo buryo bwo mu mutima imbere, ni nabwo bukwigisha kumenya kubana neza n'abandi, kwigisha kumenya gufasha abandi, kwigisha kumenya kurwana intambara yo gutsinda ubukene, ubutindi muri iyi si, kugira ngo abantu bose bazamukane, ari nta n'umwe usigaye inyuma.
Yesu aratubwira ngo abasenga bagamije kwibonekeza babonye igihembo cyabo. Mu by'ukuri ntabwo bashobora kubona Imana Data, ntibashobora kubona uruhanga rw'Imana Data, ahubwo baribona, baribona. Ameze nk'urebera mu urebera mu ndorerwamo akajya yibona, ariko yihindukije ukareba kure nibwo uvuga uti burya hari ibyiza byinshi biruta uko nibonaga. Naho rero aho Yesu atuza mu isengero aratubwira ngo Data wo mu ijuru azi ibyihishe, akaba ashobora kureba n'ibiri mu mitima yacu kure. Iyo usenga ariwe ubwira, aranabikwerekana nawe ubwawe, noneho kugira ngo abe ari we uzamenya ikigukwiye. Urwo rugendo bakiritse bavandimwe twinjiyemo ni ukuvuga ngo uyu muhango w'ibuze utangiriyeho utwibutsa ko turi abanyantege bo, ntacyo turi cyo, ko twicishije bugufi, ni no kutubwira ko no gusenga neza no gusiba neza no gutabara bene wacu neza tutabyishoborera niba tutari kumwe n'Imana. Ni ukutubwira ko igisibo dukora ntabwo ari cyo gucikamo kabiri. Igisibo dukora ni icyo kudufasha kuzamuka dukomeza urugendo tugana ku munsi mukuru wa Pasika. Ariko bikaba ngombwa none nyine uko neza ubwo yabiciyemo ko tugira umwanya uhagije wo kubana nawe, wo kumukunda, akatwisha n'ibyo tugomba kubana na bagenzi bacu. Nk'uko rero umuhanuzi Yoweli yabitubwiye, aho kwirirwa dushishimura imyenda cyangwa turira duhogora ngo turi mu gisibo, ahubwo imitima yacu nituyifungurire Imana, dusabe kwigorora n'Imana, kuko tubwira bidufashe no kwigorora na bagenzi bacu, tumenye icyo tugomba gusiba. Niba hari n'ibyakunaniye muvandimwe, iyo mpamvu nyine ugomba gusenga kurushaho kwegera Yesu kugira ngo ufashe kuzamuka kuri uwo musozi tuzarangiriza ku munsi mukuru wa Pasika. Kwinjira mu gisibo ni ukwinjira mu rugamba. Yesu yinjira mu butayu yari azi ko agiye gushukwa na Sekibi, ariko aratsinda kubera ko yari azi ko Imana idashobora kumuterana, irangiza imuha abamarayika bo kumuhereza. Nawe nanjye twinjire muri iki gisibo kitari ukurangiza umugenzo, kitari ukugenda nk'uko abandi bose bagenda, uravuga ngo ngombe mpure na Yesu, ngombe mbone uruhanga rwe. Muri murabyumva ko amateka y'igisibo ingingo z'ingenzi ni ebyiri. Mu ntangiriro kwari ukugira ngo bafashe abigishwa kwitegura kubatizwa ku munsi mu minsi ya Pasika, mu ijoro rya Pasika. Ariko n'impamvu ya kabiri kwari ukubabwira nisubireho kugira ngo ntangire ubuzima bushya, kubera ko mbona ko hari aho wenda nagiye kure y'Imana. Wenda iyo ngingo ya mbere yo kubona abatizwa batabatijwe ishobora kubura, ariko iyo ngingo ya kabiri ireba buri wese, kuko nta muntu n'umwe udakeneye kwigorora n'Imana, nta muntu n'umwe udakeneye kwigorora na bagenzi be. Yewe n'uwitwarika ntagirire nabi bagenzi be, bo ntibabura kumukomeretsa ku byo nawe nyine akeneye kwigorora nabo. Mubyeyi Bikira Mariya atube hafi, adufashe gukora iyi migenzo myiza mu bwiyoroshye kugira ngo Roho w'Imana ashobore kutuyobora. Roho w'Imana amanukire kuri buri wese winjiye muri iyi gahunda y'igisibo, kugira ngo adufashe gutsinda imitego ya Sekibi. Roho w'Imana amanukire kuri buri wese winjiye muri iki gisibo, kugira ngo ibikurangaza, ibikubuza uburyo byose abishyire ku ruhande. Roho w'Imana amanukire kuri wese winjiye muri iki gisibo, kugira ngo ashobore kuduha ubuzima buzima bwo guhora dusingiza Imana, no gushobora kwitangira bagenzi bacu, no gushobora kubona izo mbaraga zo gushobora kwiyunga twebwe ubwacu, kwiyunga na bagenzi bacu, no kwiyunga n'Imana. Imana ibahe umugisha, rero bavandimwe, ku izina ry'Imana Data na Mwana
na Roho Mtakatifu. Amen.